Ikibyimba mu gutwi. Kolesiyatoma ni indwara yo kugira ikibyimba mu gutwi, gusa si ikibyimba kirimo amashyira, si na kanseri, ahubwo mu gutwi ko hagati niho habyimba inyuma y'inanga y'ugutwi. Ubu burwayi bw'ikibyimba mu gutwi bushobora kuvukanwa, ariko kenshi na kenshi buza bitewe no kurwara by'umusubizo indwara zifata mu gutwi, by'umwihariko umuhaha. Akenshi iyi ndwara ikura imeze nk'ikibyimba, nuko uturemangingo dushaje aho kuribwa n'utuzima nk'uko bigenda ubusanzwe, ahubwo tukagenda dufatana. Uko utwo turemangingo tuba twinshi bishobora kwangiza utugufa two mu gutwi, bikagira ingaruka ku kumva ndetse no ku buringanire bw'imikorere y'imikaya no mu maso. Reka dukomereze ikiganiro ku bintu bitera indwara yo kugira ikibyimba mu gutwi. Nk'uko tubibonye mu gutangira, iyi ndwara ishobora kuba uburwayi umwana avukana, kandi iterwa n'imikorere mibi y'umuyoboro wa eustache mu gutwi. Ikindi kiyitera ni ukugira indwara zandura zifata mu gutwi zihora zisubiramo kenshi nk'umuhaha n'izindi. Reka dukomereze ikiganiro ku bintu biranga iyi ndwara. Akenshi ibimenyetso by'iyi ndwara bitangira buhoro buhoro, bikagenda bikara uko ikibyimba gikura. Birumvikana ko icyo gihe bitera ingaruka zinyuranye. Mu mizo ya mbere ugutwi kurwaye gusohokamo ibizi binuka, ariko bitandukanye n'amashyira asohoka iyo urwaye umuhaha. Icyo gihe uko ikibyimba gikura akigenda gifunga inzira yinjira, bityo kumva bikagenda bigabanyuka. Si ukumva bigabanyuka gusa, kuko n'uburinganire bugabanyuka ku buryo ushobora kugenda uhengamiye uruhande rumwe ukumva niho uhagaze neza. Ikindi kimenyetso ni ukuribwa k'ugutwi imbere cyangwa inyuma, rimwe na rimwe ukumva washima cyangwa wakwikurugutura cyane. Ibyo iyo bikomeje rero, imikaya yo mu maso ntikora neza, ukagira ikimeze nka parasisi, ndetse hari n'igihe haziramo gupfa amatwi bya burundu. Reka dukomereze ikiganiro ku ngaruka z'iyi ndwara iyo utavuwe kare. Birumvikana ko uko utinda kwivuza iyi ndwara uba uri kwizanira ibyago binyuranye, by'umwihariko ibyago bishobora kuba bikaze cyangwa se byoroshye. Uko uturemangingo dupfuye tudasohoka, niko mu gutwi hahinduka indiri ya bagiteri n'imiyege, bityo cya kibyimba kikandura, ni uko bya bizi binuka bikajya bihora bisohoka mu gutwi. Si ibyo gusa, kuko cya kibyimba gishobora kwangiza ahakizengurutse, bikangiza ingoma y'ugutwi, utugufa two mu gutwi, ndetse n'amagufa yegereye ubwonko n'udutsi two mu maso. Izindi ngaruka twavuga ni uguhorana infection mu gutwi, kubyimbagana mu gutwi imbere, ndetse na parasisi yo mu maso. Izindi ngaruka twavuga zaterwa n'indwara ni mugiga, indwara yica ifata mu bwonko, ndetse n'ibibyimba ku bwonko cyangwa kwireka kw'amashyira ku bwonko. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo iyi ndwara isuzumwa. Mu gusuzuma, icya mbere muganga azakoresha otoscope, akuma kareba mu gutwi kakareba niba harimo ikibyimba cyangwa imitsi y'amaraso ibyimbye. Otoscope ikoreshwa bareba mu gutwi, ariko ku rundi ruhande bidakunze, ubundi buryo bushobora gukoreshwa ni uburyo bwa CT scan. Ubu buryo akenshi bukoreshwa mu gihe otoscope nta kintu yabonye, nyamara kandi ukaba ugaragaza ibimenyetso nko kutumva neza, akumva injereri, ndetse no kudakora neza kw'imikaya yo mu maso.
Gukoresha ubu buryo ntibibabaza kandi bifasha muganga kureba mu gutwi no mu mutwe imbere neza. Reka dukomeze ikiganiro turebera hamwe uburyo iyi ndwara ivurwa. Uburyo rukumbi bwo kuvura iyi ndwara ni ukukubaga ikibyimba kigakurwa mu gutwi. Mu kubikora ntibikorwa ku kanya, ahubwo iyo umaze gusuzumwa imiti ya mbere uhabwa ni imiti antibiyotike igabanya uburibwe. Ubwoko bw'imiti ya kabiri uhabwa mbere yo kukubaga ni imiti ikamya rwa ruzi rwo mu gutwi, noneho hagategurwa uko uzabagwa nta mikorobe ziri mu gutwi. Kubagwa ntibisaba ngo ugume mu bitaro keretse ikibyimba cyari kinini cyane. Nyuma yo kubagwa uritahira gusa ugahabwa imiti uzanywa ituma ahabazwe hakira neza hataje mu bwandu. Kubagwa niwo mwanzuro wa nyuma, kandi nyuma yo kubagwa ushobora kumva impinduka mu kumva no kuryoherwa, ariko ibi nyuma y'igihe gito birashira. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo wakwirinda iyi ndwara. Kuri iyi ndwara iyo yavukanywe nta kuyirinda bishoboka, ahubwo usaba kuvuza umwana hakiri kare. Ku bayirwara bakuze, kuyirinda no kwivuza indwara zose zifata mu gutwi, cyane cyane umuhaha, hakiri kare. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.